Twongeye kubasuhuza bene data na bashiki bacu mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Mara tena tunawasalimu ndugu na dada mu jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Turashimira Imana iduhaye aka kanya. Tunashukuru Mungu anayetupatia wakati huu kongera kuganira ku magambo y'Imana. Mara tena tuongeze tuzungumzie maneno ya Mungu. Tubararikira kugira ngo mufate Biblia zanyu, tukiwaomba kushika Biblia zenu, twongere tuganire ku ijambo ry'Imana ili tuzungumzie tena neno la Mungu. Muricisha bugufi dusenge. Tanyenyekea tuweze kuomba. Data twese turi mu ijuru, Mana yacu kandi muremyi wacu, Baba yetu uliye mbinguni, Mungu wetu na muumbaji wetu, turagushimiye uyu mwanya uduhaye. Tunakushukuru kwa wakati huu unaotupatia kuganira ku ijambo ryawe, pate kuzungumzia maneno yako. Ni wowe wavuze uti, ni wewe uliyesema iti utumwe n'Imana avuga amagambo y'Imana, aliyetumwa na Mungu unena maneno ya Mungu. Urongera uravuga uti ab'Imana bumva amagambo y'Imana, na ukasema tena walio wa Mungu wanasikia maneno yako. Tuzira ko turabawe, tunaamini tuko wana wako, tuzi ko twabyawe n'ijambo ryawe, tunaamini tulizaliwa na neno lako, tuzi ko turabahungu n'abakobwa bawe, tunaamini tuko wana na binti zako, abo waturanije muri iki gihe, muri iki gisekuru kibi, wale uliowachagua miongoni mwa kizazi hiki, abo waturanije muri iki gihe cy'ubugoryi, miongoni mwa hii wakati ya upumbavu, muri iki gihe cyo kutizera, mwa hii wakati ambao watu ni wasioamini. Kuko waravuze uti ese umwana w'umuntu nazaza saa kwizera ukiri mu isi, sababu lisema je, mwana wa mtu atakaporudi atakuta imani ingali? Ariko nanone urongera uravuga ati nzabohereza umuhanuzi Eliya, ukasema eti nitawapelekea nabii Eliya, uzagarura imitima y'abana kuri basi, ili arudishe mioyo ya watoto kwa baba zao. Twemere binyuriye mu ijambo ryawe, bali kupitia neno lako, imitima yacu n'imitima y'abumva ijambo ryawe, mioyo yetu na mioyo ya wale wanaosikiliza neno lako, abawe bose bumva ijambo ryawe, walio wako wote wanaosikiliza neno lako, ubagarure ku kwizera kwa ukuri, dishe ku imani yako, kwizera gushingiye ku byanditswe byera, imani ambayo inajengwa kwenye maandiko matakatifu, kwizera kw'intumwa n'abahanuzi, imani ya mitume na manabii. Uduhe umugisha rero, utubariki basi. Igihe isi yose iri mu gihe cy'icyorezo cya COVID-19, ambao dunia yote iko ndani ya magonjwa ya coronavirus, abantu bakaba bari mu ngo zabo, na watu biko kwenye manyumba zao, emerera abawe bose, ruhusu basi wale emerera abo bishimira bose, wale unaowafurahia, kugira ngo bahe agaciro n'umwanya w'ijambo ryawe, ili wapatie heshima wakati ya kusikiliza neno lako. Uduhe umugisha uyu munsi rero, utubariki ubwo tugiye kumva ijambo ryawe wandikishije, hivi tunakusudia kusikia maneno yako, udukoreshe nk'ikoresho, utumikishe kama vile vyo, wewe ube umukoresha, na wewe uwe bwana wa kazi, ube nyiri umurimo, wewe bwana wa kazi, abagaragu bawe bimbura mu maro mu murimo wawe, wajili watumishi wako ambao hawawezi. Ijambo tugiye gusoma uriduhishurire, ambalo tutalisoma uremye kurya by'uyu munsi, ili tutoshe ndani chakula yetu ya kukula, bitwongerera guhishurirwa, yenye taturudishia tena ufunuo zaidi, bitwongerera kurushaho kumenya inzira zawe, tuweze kutambua njia zako, bitwongerera imbaraga mu rugendo dusigaje imbere yacu, nguvu kwa safari ambayo tunabaki na ubikore kwa kwesha icyubahiro, tenda hivyo kwa heshima zako, kandi ko kugwa neza kw'abawe, na kwa ajili ya salama ya walio wako, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amina. Turashimira Imana, ndio tunashukuru Mungu, nkuko twabibonye ubushize, kama vile tulivyoona maze igihe tukuganira ku ihuriro ry'ibihe, fanya wakati tuzungumzia kuhusu mahali ambapo nyakati zinakutania. Twabonye yuko iyo ibihe bihuye, tuliona ya kwamba wakati nyakati zinakutana, Imana yohereza umwuka wayo, Mungu anatuma roho wake, kandi umwuka wayo imunyuriza mu muhanuzi Imana yitoranyirije, roho wake anaipitisha kwenye nabii Mungu aliyechagulia. Uwo muhanuzi akerekana inzira y'ukuri yo gucamo, na yule nabii anaonesha njia ya kweli ya kupitia. Iyo nzira y'ukuri yerekana yo kunyuramo, ile njia ya kweli anayoonyesha ntabwo ituruka mu bwenge bwe, haitokani na akili yake, ntabwo ituruka mu mashuri yize, haitokani na masomo aliyosoma, ntabwo ituruka mu mashuri yize ya Biblia, haitokani na kusoma Biblia, ntabwo ituruka muri seminari yize, haitokani na seminari aliyosoma, ntabwo ituruka mu buhanga bw'isi, ahubwo iyo nzira yereka ubwoko bw'Imana yo gucamo, bali ile njia anayoonyesha taifa la Mungu ya kupitia, ayikura mu byanditswe byera, anaitosha ndani ya maandiko matakatifu. Uyu munsi rero, siku ya leo basi, nkuko nabasezeranije ubushize, kama nilivyowaahidi siku iliyopita, ndagira ngo dukomeze turebe, nahitaji tuendelee tuone ibihamya
ushuhuda bigaragaza ko mu gihe cyacu Imana yohereje umuhanuzi wayo, kama mu nyakati zetu Mungu amemtuma nabii wake, ko twasomye muri Malaki kama vile tulivyosoma ndani ya Malaki ibice bitatu sura ya 3 umurongo wa 24 mstari 24 23 na 24 twasomye muri Bibiliya Tagatifu. Tulisoma ndani ya Biblia Takatifu. Aho hantu twasanze ubusobanuro bwaho ari bwiza cyane, tuliona tafsiri yake iko nzuri zaidi, buhuje n'izindi Bibiliya zo mu zindi ndimi, inalingana na Biblia za ingine lugha. Malaki ibice 3:23 haravuga ati, Malaki sura ya 3 mstari wa 22, dore kandi mbere y'uko uwo munsi uhoraho ugera, tazama kabla ile siku ya Bwana haijafika, wa munsi mukuru, ile siku ya ajabu kandi uteye ubwoba na ya kuogopesha, ngiye kubohereza Eliya umuhanuzi, nitawapelekea Eliya nabii, niwe uzunga ababyeyi n'abana, yeye atakaye wakutanisha wazazi na watoto. Icyo ni igice cya mbere twarakibonye, dusanga ko ni sehemu ya kwanza tuliona tukatambua ya kwamba uzunga ababyeyi n'abana ari Yohana Umubatiza. Huyu nabii atakaye wakutanisha wazazi na watoto ni Yohana Mbatizaji. Twabihamirijwe n'ibyanditswe byo muri Luka, tulishuhudiwa na maandiko ya Luka igice cya mbere umurongo wa 16 sura yake ya kwanza mstari ya 16 na 17 mpaka 17. Twabonye ko Yohana Umubatiza ari we wazanye imitima y'ababyeyi akayunga n'abana. Tuliona ya kwamba ni Yohana Mbatizaji aliyekamata mioyo ya baba kugeza mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya mbere. Iliposoma ndani ya Yohana sura ya kwanza ya Yohana Injili umurongo waho wa 15 tulisoma mstari ya 15, tubona none ko ari Yohana pale tuliona ya kwamba ni Yohana wagaragaje wakuye abantu mu mategeko, bali tosha watu ndani ya sheria, wimuye abantu mu kwishingikiriza amategeko ya Mose, aliwatosha katika kutegemea sheria za Musa, ko mu kwishingikiriza amategeko ya Mose, sababu katika kutumainia sheria za Musa bamenye Yesu Kristo wariwe, hawakumjua Yesu Kristo ni nani, yuko ayo mategeko ya Mose, sababu sheria za Musa yari umushorera ujyana abantu, zilikuwa msindikizi wa kupeleka watu akabageza kuri Kristo, mpaka kwenye Kristo, bagera kuri Kristo, kisha kumtambua Kristo, bakizera ubuntu bwa Yesu Kristo, wanaamini neema ya Yesu Kristo, kwizera Yesu Kristo bigahinduka itegeko rishya, na kuamini Yesu Kristo inakuwa sheria mpya, ijayo mategeko yose asohoreramo, ambayo ndani yake zile sheria zote zinatimizwa. Iyo wizeye Yesu Kristo, unapoamini Yesu ya mategeko yose asohoreramo, hizo sheria zote zinatimilika ndani ya imirimo ya Yesu Kristo, sababu kazi za Yesu Kristo itegeko kuri wowe inageuka sheria, kandi iyo mirimo ya Yesu Kristo na hiyo matendo ntabwo ari yindi igaragara y'umubiri nk'uko amategeko ya Mose yabivugaga, matendo inaonezirika ya mwili kama vile sheria za Musa, ni imirimo y'umwuka, bali ni matendo ya roho, nk'uko bigaragara mu Bagalatiya kama vile inavyoonekana ndani ya ibice 5 sura ya 5 umurongo wa 22 mstari wa 22. Iyo wizeye Yesu Kristo rero, unapoamini Yesu Kristo, imirimo ivugwa, matendo inayotajika niyo iri mu Bagalatiya 5:22, ile inayotajika ndani ya Wagalatiya harimo amahoro, 12, harimo amahoro, wasalama, ibyishimo, furaha, kwihangana, ubugwaneza, utuwema, utuwema, ubudahemuka, aho turi muri Bibiliya Ntagatifu, kutenda mabaya, imico myiza, matendo mazuri, kumenya, kujua, kwifata na kujizuiza. Ati nta tegeko ribuza imigirire nk'iyo, eti hakuna sheria yenye kuzuia mambo kama hayo. Ati aba Yesu Kristo babambye ku musaraba, walio wa Yesu Kristo umubiri wabo n'ingeso mbi, wamebamba msalabani tabia zao mbaya na mwili wao, ndetse n'irari na hata tamaa zao. Iyo mirimo rero, hiyo matendo, niyo mirimo matendo
umugaragu w'Imana umuhanuzi Yohana Umubatiza mtumishi wa Mungu Yohana Umubatiza yakuye abantu mu kwishingiza amategeko yo mu gisano rya kera, tosha watu kutegemea sheria za Agano la Kale, abinjiza mu buntu na kuingiza katika ayo mategeko atashobora gukuraho ibyaha, sababu zile wari ushoboye gukuraho ibyaha gusa umwana w'intama w'Imana. Niyo mpamvu Yohana yeretse abantu bari bamukurikiye, abigishwa barababwira ati nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha bari mu isi. Wanafunzi wake, tazama mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za ulimwengu. Abariwe mukurikira, mfuate yeye. Na Mose yari yarabivuze, hata Musa alisema hivi. Kutegeka wa 2 ibice 18 umurongo wa 15, katika Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 10, ibice 18 umurongo wa 15, sura 18 mstari wa 15. Yari yaravuze ati mu Bisirayeli Imana izahagurutsa umuhanuzi umeze nkanje. Alisema eti miongoni mwa Israeli Mungu atasimamisha, miongoni mwa Israeli Mungu atasimamisha, atainua nabii kama mimi, uwo abariwe muzumvira, eti mumusikilize yeye, kandi utazamumvira wese, na yule ambaye hata musikiliza Imana izamukuraho, Mungu atamkatilia mbali ya jamaa ya Israeli. Uwo murongo reka tuwusome neza. Acha tusome. Kuko Yohana Umubatiza yakoze umurimo ukomeye, sababu Yohana Mbatizaji alifanya ile kazi ya ajabu, guhuza isano rya kera n'isano rishya, ya kuunga Agano la Kale, ababyeyi isano rya kera yo bahanuzi, sababu wazazi ni wale wa Agano la Kale ambao ni manabii, arabimura abinjiza mu buntu bwa Yesu, nao akawahamisha akawaingiza katika neema ya Yesu. Uyu Mose tukaba tutashishingikiriza imirimo itegetswe n'amategeko, leo hatutegemei kazi za sheria, ahubwo uyu Mose twizera Yesu Kristo, bali tunaamini Yesu Kristo, bikaduhesha ubugingo buhoraho, ile inaacha tunapata uzima wa milele. Aravuga mu Kutegeka kwa 2 ati, ndani ya Kumbukumbu la Torati, Uwiteka Imana izabahagurukiriza umuhanuzi umeze nkanje, Bwana Mungu wenyu atainua nabii hagati muri mwe, miongoni mwenyu, ukomotse hagati muri mwe, miongoni mwenyu, muri bene wanyu, katikati ya jamaa, azaba ariwe mwumvira, yule mumusikilize. Amen. Amen. Igihe Yesu yaje, wakati Yesu atangiye abwiriza, wakati alikuwa akihudumia, abantu bakagaragaza ko bemera Mose ariko batemera Yesu. Watu walithibitisha ya kwamba wanakubali Musa, twemera Mose ariko wewe Yesu ibyo uvuga bitandukanye n'ibya Mose. Walisema eti tunaamini Musa lakini wewe unasema maneno tofauti. Nuko Yesu amagambo yavugaga, ni sababu maneno Yesu ntabwo yari amategeko ya Mose, haikuwa sheria za Musa. Yesu yavugaga ijambo ry'Imana. Yesu alitamka maneno ya Mungu, kuko iryo jambo ry'Imana ryari muri we, maneno ya Mungu ilikuwa ndani yake. Amen. Ubwo rero abakomeje kugundira ibya Mose, sasa wale ambao walishikilia maneno ya Musa bahushije Yesu Kristo, pitiwa maneno ya Yesu Kristo, bituma bamwica, ikaacha wanamuua, kandi bamwica batekereza yuko bari gukorera Imana, wakamuua wakifikiria ndetse bamwita Belzebuli, walimuita Belzebuli, ndetse bamwita umukuru w'abadayimoni, wakamuita bwana wa mapepo, kuko bavuga ngo ni bene Aburahamu, sababu walisema wao, kandi bavuga ngo bizeye amategeko ya Mose, na kusema wanaamini sheria za Musa. Ibyo bituma bica Yesu Kristo, ile iliacha wanaua Yesu. Yemwe bumva ko banakwiye kumukura ku musaraba kugira ngo abashe kubahiriza Sabato, na wakasikia sherti wamtoshe ku msalaba ili aheshimu Sabato, kandi uwo bishe ariwe mwami w'iyo Sabato batekereza, walimuua bwana wa Sabato. Biblia inasema Yohana 8:48, Yohana 8:48, babwira Yesu bati, wakamwambia Yesu eti, abayuda baramubwira bati, baramusubiza bati, Wayuda wakamjibu na kusema, twavuze yuko uri Umusamariya kandi ufite dayimoni. Ulisema wewe ni Msamaria na pepo. Ufite dayimoni. Yesu akasema mimi sina pepo, nubaha data, bali na mheshimu Baba, ariko mwe muramusuzugura, lakini ninyi mnamdharau. Aravuga ati 52, abayuda baramusubiza ati noneho tumenye yuko ufite dayimoni. Wayuda wakasema tunatambua sasa, Aburahamu yarapfuye, Abrahamu amefariki, n'abahanuzi barapfuye, nawe ukavuga ngo umuntu niyumvira ijambo ryawe ntazapfa iteka ryose. Mtu akishika maneno yako hata kufa kamwe. Amen. Mbese utasogokuruza Aburahamu? Je, wewe ni zaidi ya babu wetu Ibrahimu? N'abahanuzi bapfuye, hata manabii wote waliofariki. Urinde. Fikiria wewe ni nani? Umurongo wa 57, msemo wa 57, abayuda baramubwira bati, ko utaramara imyaka 50, wewe haujafanya miaka 60, Aburahamu wamubonye ute?
Je Abrahamu Yesu arababwira ati Yesu akasema nukuri ndababwira yuko Abrahamu ataravuka kabla Ibrahimu wakuweko ndiho mimi niko. batora amabuye yo kumutera shika mawe ili ariko Yesu arisha asohoka mu rusengero. Yesu akajificha akatoka hekaluni. Kuko rero bibwiye ko ari bene Abrahamu walijiambia ya kwamba kandi bagakomeza amagambo y'abahanuzi walishika maneno ya manabii bagakomeza amagambo ya Mose wakishikilia pia sheria za Musa byatumije bica Yesu bishingirije amategeko. acha wanaua nyamara uwo Yesu wakitegemea sheria ni wayo mategeko yasohoreragamo. ndani ya Yesu sheria zote zilitimia. Impamvu rero Yohana Umubatizaji yabaye umuhanuzi ukomeye. Yohana Umubatizaji alikuwa nabii mkubwa nkuko bivugwa muri Luka 15:16 vile inasemeka ndani ya Luka 16 amategeko n'abahanuzi sheria na manabii byarakomeje bigeza kuri Yohana Umubatiza vili ishia kwa Yohana Umubatizaji. Nyuma yaho intwarane zigisha ubwami bw'Imana zivugisha imbaraga. Baadaye mashujaa wanaingia katika ufalme wa Mungu kwa nguvu. Umuhanuzi wa nyuma nuko Yohana Umubatizaji yabaye umuhanuzi wa nyuma sababu Yohana Umubatizaji alikuwa abantu mategeko akabinjira mu buntu bwa Yesu Kristo wa kutosha watu ndani ya sheria na kuwaingiza ndani ya ariko nyuma yaho habonetse abandi bahanuzi na baadaye kulipatikana wengine manabii. Kwabona umuhanuzi nka Yohana uliona nabii kama vile Yohana wahishuriwe ibyahishuwe mu kigwa cya Patmos yule aliyeandika aliyepata ufunuo kwabona umuhanuzi nka Simiyoni. Unaona nabii kama vile Simiyoni uruhinja Yesu mu biganza alipokea Yesu katika aravuga ati noneho umwami sezero umugaragu wanjye umugaragu wawe yitahire eti Bwana umlage mtumishi abonye agakiza kuwiteka sababu ameona wokovu wa Bwana. Abona abahanuzi wale ni manabii. Hari n'abandi bahanuzi tubona wengine ambao tunawatazama byakozwe n'intumwa ibice 11:27 Matendo ya Mitume sura ya 10 ibyakozwe n'intumwa ibice 13 murongo wa mbere na 3 mstari ya kwanza ibyakozwe n'intumwa ibice 15 murongo wa 32 ya 15 mstari 12 abo bose ni abahanuzi. Wale wote ni abo ni abahanuzi nabo bakoraga mu matorero atandukanye walitumika katika kuko n'uyu munsi abahanuzi bakiriho kwa sababu mpaka leo abahanuzi baracyariho manabii wangali mu matorero atandukanye katika makanisa tofauti. Mu itorero ry'Imana ry'ukuri naryo ribamo abahanuzi batoya kweli mnakuwa manabii wadogo bahanura ibizaba wale ambao wanatabiri mambo ejo bizagenda gutya na kusema eti kesho bakavuga ibintu bitandukanye bishobora kubaho ejo n'ejo bundi na wanatamka maneno tofauti kakayokuwa siku zijazo. Abahanuzi bavugwa bali hao si manabii. Muri Malaki wanasemeka ndani ya Malaki 3:24 ati uwo muhanuzi yule niwe uzasanganya imitima y'abana n'abase atakusanya mioyo ya watoto na wababa. Niwe uzasanganya imitima y'ababyeyi n'abana. Yeye atakusanya mioyo ya watoto. Icyo rero twaracyumvise neza ko Yohana Umubatizaji yahuje imitima y'abase n'iy'abana. Ya kwamba Yohana Umubatizaji aliunga roho za baba na watoto, lakini aliyeunga mioyo ya watoto na wababa n'abase mioyo ya watoto wa wababa zao ni mwene data William Marion Branham. Ni ndugu William Marion Branham waje muri iki gihe muri kinyejana mwa hii karne yetu wavutse twabonye igihe yavukiye ya kwamba alizaliwa twabonye umunsi yavukiyeho tarehe aliyozaliwa uburyo na wa mugore kwa namna hata yule wakoraga muri presidency ya Republika ya Amerika alikuwa anatumia kwenye ofisi ya wahuye nawe binjira mu modoka yaravuze ati wowe alitembea naye katika gari moja munsi y'ikimenyetso wewe umezaliwa chini ya alama ikimenyimenyi ukinjira mu modoka nabonye ko wavuze tariki ya 6 z'ukwa 1999 na ulipoingia ndani ya gari niliona tarehe uliozaliwa ndani. Ariko ni nawe nanone na ni yeye pia vile vile wa mugore wari uhanzweho n'imyuka mibi, mwanamke ambaye alikuwa juu yake alikuwa na mapepo mchafu. Akimubona alipomtazama yaravuze ati woweho hapo ndabona hari ikimenyetso cy'Uwiteka kiri hejuru yawe, nimeona ya kwamba kuna alama, ndabona umucyo ugenda hejuru y'umutwe wawe, ninaona nuru ikitembea juu ya kichwa chako. Uwo ni mwene data Branham. Yule ni ndugu
Branham. ntabwo ibyo byabaye kuko bamukundaga cyangwa ko bamwemeraga, hawakuisema juu alimpenda au ahubwo nuko Imana ihagurukije umuhanuzi, lakini ni sababu Mungu anapoinua nabii kwemeza uwo muhanuzi igisekuru yavukiyemo, anapashwa kushuhudia yule nabii ndani ya kizazi kilichozaliwa ndani. Niho uriya mu astrologe wo muri Amerika yavuze ati, uriya mudamu yule aliyejifunza kuhusu mambo ya nyota yavuze ati, Imana yohereje umuhanuzi, Mungu anapomtuma nabii wa muhanuzi imanza yamugaragariza mu ijuru, Mungu hushuhudia jambo hilo, haboneka ikimenyetso cyo mu ijuru, unapatikana alama kigaragaza ko ari umuhanuzi yenye kuonesha ya kwamba ule ni nabii. Niyo mpamvu kuri mwene data Branham, ndio sababu kuhusu ndugu Branham, abwo yarimo abatiza twarabibonye, wakati alikuwa akibatiza, ijwi ryavugiye mu ijuru, sauti ilisikilika toka mbinguni. Ntabwo yarabyiteguye, hakujiandaa yarimo abatiza nk'uko bisanzwe, alikuwa akibatiza kama kawaida. Nubwo yari mu babatisita, hata kama alikuwa katika zehebu ya Ababatista bakaba barabatizaga mu butatu butagatifu. Wabatista walikuwa wanabatiza katika utatu ya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, vyeo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, mu mazi menshi, katika maji mengi. Ariko we kuko yari umuhanuzi w'igihe, sababu yeye alikuwa nabii wa kizazi, Imana yari yahaye umucyo, na Mungu alimupa nuru, kandi uwo mucyo agomba kuwukura muri Bibiliya, na hiyo nuru ilimbidi itoshe ndani ya Biblia. Yarahagaze hamwe n'abagenzi be babwirizaga hamwe mu Babatista, simama miongoni mwa Wabatista, arababwira ati muri Bibiliya yose, eti katika Biblia yote, nubwo bigaragara ko ari watangiye kubwiriza nyuma, hata kama inaonekana nilianza ariko Imana yanyeretse ko nta n'umuntu n'umwe muri Bibiliya, Mungu amenishuhudia ya kwamba hakuna wabatijwe mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka, bali batizwa ndani ya vyeo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ahubwo ababatijwe muri Bibiliya, lakini wote waliobatizwa katika Biblia, Mwisano rishya babatijwe, Mwisano rishya babatijwe na Yohana Umubatiza, katika Agano Jipya walibatizwa na Yohana, nta zina yavugaga, yeye hakutamka jina. Abandi babatijwe n'intumwa, wote waliobatizwa na mitume Yesu Kristo, babatijwe mu mazi menshi mu izina rya Yesu Kristo, babatizwa katika maji mengi mu jina la Yesu Kristo, kuko Yesu Kristo sababu Yesu Kristo buye ryahinywe n'abubatsi, yeye ni jiwe lililozaliwa nanyi wajengaji, Mungu imeifanya jiwe la kuimarisha pembe. Agaragaza ibyo, anazihirisha mambo yale byavuzwe na Yesaya 28:16 ya kwamba ilihubiriwa na Yesaya 28:16, agaragaza ko Uwiteka Yehova iryo buye, anaonesha ya kwamba Bwana anasikiliza jiwe hilo. Uwiteka Yehova ariwe iryo buye, Bwana Yehova yeye ndiye jiwe hilo, ariwe Yesu Kristo iryo buye, ambalo ni Yesu Kristo. Abigaragaza mu Byakozwe n'Intumwa ibice 4:11, anaithibitisha ndani ya Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari ya 11. Ubushize nababwiye ko siku iliyopita niliwaambia amavi yose mu ijuru no mu isi agomba gupfukama mu izina rye, goti mbinguni na duniani agapfukama mu izina ry'Uwiteka, agapfukama mu izina ry'Uwiteka, ipigwe mu jina la wa milele. Ariho tubisoma muri Yesaya 45:22, tunaisoma ndani ya Yesaya 45 mstari 22. Yesaya akagaragaza ko Uwiteka upfukamirwa. Isaya anaonesha ya kwamba yule wa milele anayepigiwa magoti. Paulo agiye kugaragaza uwo Uwiteka, wakati Paulo alihudumia kuhusu Bwana, uwo Uwiteka ari Yesu Kristo, alionyesha ya kwamba yule Bwana ni Yesu Kristo. Ibice 2:11 ndani ya Wafilipi sura ya 2 mstari ya 10. Nababwiye ko ari mu Wakolosai, oya ni mu Wafilipi ibice 2:11. Mu Wakolosai hapana, ni mu Wafilipi sura ya kwanza. Ninaona nababwiye yuko Yohana Mbatiza yabanjirije Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji amutegurira inzira, akimwandalia njia. Babwira ko ari muri Yohana, nikawaambia ni ndani ya Yohana, ariko aho twasomye ni muri Matayo, lakini kwenye tulisoma ni ndani ya Matayo. Nimo ndakosora niko nakosoa, nakurikiranye, nilifuatilia aho hantu na nikakuta ile nafasi, naribeshe iyo mvugo mumbabarire, ni muri Matayo 3:7-11. ndani ya Matayo sura ya 3 mstari ya 11. Numba ro kw'Imana ni imwe, unasikia kwamba Mungu ni mmoja. Impamvu Eliya agomba kuza akagarura imitima
mitima y'abana kubase. Sababu gani Eliya ilibidi akuje arudishe mioyo agomba kugarura imitima y'abizera b'iki gihe? Ni sababu anapaswa kurudisha mioyo wa akayihuza no kwizera kw'intumwa n'abahanuzi, anaikutanisha na imani ya mitume na manabii. Icyambere, jambo la kwanza kubijyanye n'ubumana kuhusu uungu, impamvu Eliya yagombaga kuza, sababu ilibidi Eliya akuje nuko yagomba kuzana ukwizera kw'abantu b'iki gihe. Ni sababu ilimbidi akamate imani ya leo na kurudisha kwa maandiko matakatifu, ko ari imani imwe gusa, na waamini ya kwamba kuna atari imana mmoja, atari imana y'abapersona batatu, na sio Mungu ambaye anakuwa na wapersona watatu, ahubwo ni Imana, bali ni Mungu. Iremi ijuru yari data wa twese, iremi ijuru n'isi yari data wa twese. Mbingu alikuwa baba yetu, iremi ijuru n'isi, alipoumba mbingu na nchi n'ibirimo byose, byose bimwita data wa twese. Sote tunamwita baba yetu. Imana yiremeye umubiri, lakini ni yule Mungu aliyejiumbia mwili, niyo ya Mana yiremeye umubiri, yule aliyejiumbia mwili, nkuko tubisanga mu Baheburayo ibice 10 umurongo wa 5, kama vile tunaikuta ndani ya Waebrania sura ya 10 mstari ya 5. Yiremeye umubiri, alijiumbia mwili, n'umurongo wa 10 mstari ya 10 avuga ko yiremeye umubiri, anasema kugira ngo uwo mubiri awuturemo, ili apate makao. Ntabwo yabaye umuntu wa kabiri w'ubumana, sio mpersona wa pili wa ahubwo ni ya Mana, bali yule Mungu yari ishatse ikintu kirakoresha, ambaye ilimpendeza kutafuta chombo umuntu igomba kumucungura aruko yambaye umubiri, na aliona ni vema akomboe mtu akivaa mwili. Ni nayo Mana imwe, na ni yule Mungu yaje mu itorero ryayo, ambaye alikuja ndani ya kanisa mu buryo bw'Umwuka Wera, katika hali ya Roho Mtakatifu, kandi mu buryo bw'Umwuka Wera, ile umbo ya Roho Mtakatifu, ni ukwizera ibyanditswe nkuko biri, ni kuamini maandiko kama vile ilivyo. Ntabwo ari Imana iri mu butatu, si Mungu katika, ahubwo ni Imana imwe yakoze imirimo itatu, bali ni Mungu mmoja. Ariko Imana igira umupersona umwe, bali Mungu ni mpersona mmoja. Amen. Niyo mpamvu rero Eliya yaje, hiyo sababu kugira ngo agarure abantu ku kwizera kuri kubijyanye n'Imana, imani ya kweli kuhusu uungu. Eliya wa mbere, Eliya wa kwanza, uwo mwuka wa Eliya waje muri Branham, ule roho wa Eliya alikuja ndani ya Branham, yakoze mu buryo butanu, alitenda katika namna 5. Uburyo bwa mbere yakoze ari Eliya w'itishubi, ya mara kwanza alitumika kwa Eliya mtishubi. Ubwa kabiri akora ari Eliya muri Elisa, ya mara pili akatumika ndani ya Elisa. Ubwa gatatu akora ari Eliya muri Yohana Mubatiza, ule roho wa Eliya akatumika ndani ya Yohana Mbatizaji sehemu ya 3. Ubwa kane akoze ari Eliya muri Branham, ya mara 4 anatumika yule roho wa Eliya anatumika ndani ya Branham ya mara 4. Ubwa gatanu na ya mara 5 azakora ari Eliya, atatumika kiwa Eliya mu bagabo babiri bazahaguruka mu Isirayeli nyuma y'uko itorero ry'Imana rimaze kuzamurwa, ndani ya mmoja mu wale wanaume wawili ambao watatumika katika Israeli kisha kanisa kunyakuliwa. Iyo mirongo ndagira ngo nyiguhe, nahitaji nikupe uze kuyisoma kubyo tuvuga byose, ni ijambo biri mu ijambo ry'Imana. Isoma sababu yote tunayoyatamka, ibyo tuvuze bitari mu ijambo ry'Imana ntubifate nk'ukuri. Kile ambacho tutakisema kisichokuwa neno la Mungu sikamate kama. Icyazanye Eliya wa mbere, kilicholeta Eliya wa kwanza, kwari kugira ngo agarure abantu ku Mana nzima, ilikuwa kurudisha watu kumwabudu Mungu wa kweli. Aho turi mu bami ba mbere, hapo tunakuwa katika Wafalme ibice 17 tumaze umurongo wa mbere, dusimbuke dusome, urakomeza nawe mstari ya kwanza, tutaruka utaendelea na wewe. Ku murongo wa bati bukeye Eliya w'itishubi umwe mu basuke b'i Galeyadi, asubuhi asanga Ahabu, aramubwira ati, moja mwale watu wa Galeyadi akafuata Ahabu na kumwambia eti, Eliya w'itishubi, Eliya ndahiye Uwiteka Imana ihoraho, nina hapa Mungu aliye hai, Uwiteka Imana ya Isirayeli ihoraho, Bwana Mungu wa Israeli, iyo nkorera ambaye namtumikia, yuko nta kime cyangwa imvura bizagwa muri myaka keretse aho nzabitegekera, umande au mvua itakaonyesha mwa miaka isipokuwa
kwa amri yangu. Ku murongo wa 21 w'igice 18 aravuga ati mstari wa 11 sura ya 18 nuko Eliya yegera abantu bose aravuga ati na Eliya akakaribia taifa lote na kusema muzageza he guhera mu rungabangabo tafikia lini kubaki katika muzi yuko Uwiteka ari we Mana ingawa Bwana ndiye Mungu nimumukurikire mumufuate basi kandi niba Bali ari we Mana ingawa Bali ndiye Mungu niba Bali ari we Mana aba ari we mukurikira ingawa basi Bali ndiye Mungu haya mufuate kibasubiza ijambo na rimwe taifa halikumujua abantu bayoberwa imani yariyo watu wakachapa kubera iki bari bagiye mu gusenga ibishushanyo bari bagiye mu gusenga ibigwamana wabaza imana yabo bakayoberwa yariyo wanakosa bituma Eliya ikambidi Eliya kufika kugira ngo bagarure ku mana nzima awarudishe kujua Mungu wa kweli. Murakomeza aho ngaho mu byumve neza mwasome abantu bakubice 12 by'abami ba kabiri bami ba mbere Mfalme wa kwanza sura ya 17 kuendelea mugeze ku bice 22 ufike hadi murumva umurimo wa Eliya. Hapo mtasikia kazi ya Eliya ni gani. Noneho Eliya wa kabiri Eliya aliyefuata wa pili ari mu bami ba kabiri ni katika Ufalme wa pili ibice bibiri sura ya pili umurongo waho wa 15 mstari ya 15 uwo ni Elisa yule ni Eliya maze kuzamurwa mwuka waje kuri we kisha Eliya kunyakuliwa roho wa Eliya alishuka ndani ya Elisa 15 ati maze babana b'abahanuzi na wale wana wa manabii wa Yeriko bari bamwitegeye tazama umwuka wa Eliya uri muri Elisa roho ya Eliya ni juu ya Elisa umwuka wa Eliya yule roho wa Eliya Elisa alihamia ndani ya Elisa aho naho mwasome muhakomeze muhumve neza hapo musome msikilize Eliya wa gatatu roho wa Eliya kutumika umwuka wa Eliya wongera gukora muri Yohana Mubatiza roho wa Eliya mara tena katumika ndani ya Yohana akora muri Yohana Mubatiza ndani ya Yohana Mbatizaji igice cya mbere cya Luka sura ya kwanza ya Luka umurongo wa 16 mstari ya 16 nuko aravuga ati benshi mu Bisirayeli anasema wengi katika mstari wa 17 tafadhali benshi mu Bisirayeli azabahindukira ku mwami Imana yabo katika taifa la Israeli atawarudisha kwa Mungu wao inshingano ya Eliya nugarura abantu ku Mana y'ukuri ya Eliya ni kurudisha watu kujua Mungu wa kweli n'uyu munsi impamvu Eliya yaje sababu kugira ngo agarure abantu Eliya alikuja leo ili ashike watu wa leo abakure mu bigirwamana bisemwa awatoshe katika ibada za sanamu byitirirwa Imana ambao wanawaita abagarure ku Mana nzima Uwiteka nyingabo kuamini Mungu wa kweli Bwana wa majeshi yonyine y'ukuri ambaye ni Mungu pekee wa kweli mu bapersona batatu bali si wa persona watatu azagendera imbere yayo mu mwuka no mubasha bwa Eliya. Yohana atatembelea mbele ya Mungu akiwa na roho na uwezo wa Eliya. Wone Eliya wa yule ni Yohana Mbatizaji. Eliya wa gatatu wa Yohana Mbatizaji. Eliya wa kane aliwe wa ine aliwe Branamu ambaye ni Branamu. Abo bose nakubwiye abo bose nababwiye wale wote ambao nimetamka ntabwo amazina yabo yari Eliya majina yao ahubwo ni umwuka wa Eliya wabazaga bali ni roho wa Eliya ambaye bagakora bagarura abantu ku Mana nzima na wakirudisha watu kwa Mungu wa kweli. 17 Matayo sura umurongo wa 11 aravuga ati mstari wa 11 anasema abigishwa baramubaza bati niki gituma abanditsi bavuga bati Eliya akwiye kubanza kuza sema sharti Eliya akuje kwanza kuri Eliya akwiye kubanza kuza akagarura byose sharti Eliya akuje kwanza akabitunganya na kurudisha mambo yote na kuyatengeneza. Ibyo murabisanga no muri Marko ile utaipata pia ndani ya Marko ibice 9 Marko sura ya 9 umurongo wa 11 mstari ya 11 barongera bazigama iryo jambo bagenda babazanya bati na wakafikiria kuhusu jambo hilo na kwenda wakiswali babaza kujya muzuko barabaza bati wamoja kwa wengine kuhusu nikituma abanditsi bavuga bati Eliya akwiriye kubanza kuza wakisema iti sababu gani waandishi wanasema sharti Eliya kuje kwanza Yesu akawajibu koko Eliya akwiye kubanza Eliya inabidi kwanza akuje Eliya wa gatanu noneho Eliya wa tano sasa ni umwuka wa Eliya kugira ngo tubyumvikaneho neza
inabidi tusikilizane vizuri. Ni umwuka wa Eliya ukorera mu bantu ya Eliya kugira ngo bagarure abantu b'icyo gihe ku Mana imwe warudishe nzima watu taifa ya ile wakati kumwabudu Mungu wa kweli. Eliya wa gatanu Eliya wa tano turamusanga mu Byahishuwe igice 11. Roho ya Eliya ya mara tano tunamkuta ndani ya Ufunuo sura ya 11. Uwo mwuka wa Eliya agaragara aho ngaho mu gice 11. Roho ya Eliya anapatikana umurongo wa 4 ariko ari ku murongo wa 6, lakini tutaipata ku mstari ya 6. abo bahamya nibo biti bya Elayo bibiri, hao washuhuda ndio miti ya Elayo n'ibitereko by'amatabaza bibiri ile bihagarara imbere y'umwami w'isi, ambao nasimama mbele ya mfalme, bihagarara imbere ya Satani, mbele ya Shetani, bihanganye nawe na kupambana birwanyisha ibinyoma na kupiganisha mafundisho kandi iyo umuntu ashatse kubagirira nabi, mtu atakapokusudia kuwatendea mabaya, umuriro ubava mu kanwa ukosa abanzi babo, kuchoma maadui zao. Amena. Uwo mu byo biti bibiri, miongoni mwa ile miti mbili tubona ko umuhanuzi umuriro wavuye mu kanwa ukotsa abanzi be. Ni nabii gani ambaye moto ulitoka ndani ya kinywa chake na walunguza maadui zake? Ni Eliya. Yule ni Eliya. Kandi nihagira umuntu ushaka kubagirira nabi, kama kuna mtu ambaye anakusudia kuwatendea mabaya, uko niko akwiriye kwicwa. Hivyo inambidi uwo ni Eliya wa gatanu. Yule ni Eliya. Bagaragaje ibimenyetso bigaragaza Eliya, anadhibitisha matendo inayozirisha. Ahangaha Eliya azazana na Mose bagiye mu Israeli ko abantu bakomeye Israeli yemera. Wale manabii wawili itakuwa ni Eliya na Musa. Mose agaragara ku murongo wa 6. Manabii wawili ambao Israeli nakubali. Mose agaragara ku murongo wa 6 aravuga ati, Musa anaonekana kwa mstari wa 6 na kusema hivi, bafite ubushobozi bwo gukinga ijuru ngo imvura itagwa. Uwo nawe ni Eliya. Ana uwezo wa kufunga mbingu mvua isinyeshe. Yule pia ni Eliya. Uwo nawe ni Eliya wafunze ijuru rye kubera abantu bari bihaye ibigwamana bituma imvura itagwa mu Israeli. Yule ni Eliya aliyefunga mbingu mvua isinyeshe sababu watu waliabudu sanamu. Imvura itagwa mu minsi yo guhanura kwabo, na mvua haikunyesha kwa wakati ya kutabiri. Kandi bafite ubushobozi bwo guhindura amazi amaraso, na wana uwezo wa kugeuza maji geuke damu, no guteza isi ibyago byose ko ashatse, kupiga dunia kwa shida zote kila mara. Wowe ni Mose. Yule ni Musa wahinduye amazi yo mu Egiputa amaraso, aligeuza maji ya Misri. Ni nawe batesha ibyago Egiputa, alipiga Misri kwa mapigo mu izina ry'Uwiteka, mu jina la Bwana. Urumva ko Eliya azagaruka mu Israeli. Nasikia Eliya agaruke mu Israeli nuko itorero ry'abanyamahanga, lakini mbele arudi mu Israeli rizaba rimaze kuzarurwa neza ku rufatiro rwa Biblia. Kanisa la watu ya mataifa sharti kwanza irudishwe ku msingi ya mitume na manabii. Noneho bamara kugarurwaho, na baadaye itorero ry'Imana rizamurwe risanganire Yesu Kristo ku kirere, na mataifa itanyakuliwa na kumlaki Yesu Kristo kwa mbinguni. Hiyo sababu Eliya alikuja. Umuhanuzi rero, nabii sasa agira ibimuranga, anakuwa na alama zinazomudhibitisha. Umuhanuzi agira amayerekwa, nabii anakuwa na arangwa n'amayerekwa atandukanye, anazihirishwa kwa maono tofauti. Nabii wa niyo mpamvu na mwene data Branham ubwo yaje, hiyo sababu ndugu Branham naye alipokuja, abantu yatangiye gukorana nabo Batista, alianza kutumika na Wabatista, akajya abona amayerekwa menshi Imana ikajimwigaragariza mu buryo butandukanye. Mungu alijifunua kwake kwa namna tofauti. Abo yakoranaga nabo aramubwira ati na madaimoni yagufashe, na wale waliotumika naye ati jiona ni nyoka, walisema una mapepo mchafu, batuma nawe ashaka kwishidikanyaho, ikaachia naye anaanza kushakia, atangiye kwishidikanya hata afite ubwoba bati kukinja ya madaimoni afata, aanza kushakia mazoezi yake na kusema sababu gani madaimoni zinaanza kunishika. Byatumije atekereza ko atari umwuka w'Imana agira ubwoba, iliacha anafikiria ya kwamba si roho wa Mungu, akapatwa na hofu. Uko yakunda guhiga, sababu alikuwa anapenda kuhiga, afata revolver ngo yirase ashobora kupfa kugira ngo azabwirize ibinyoma, alishika bunduki na kutafuta kujiua, agiye kwirasa amasasu yanga gusoka, alipokusudia kujipiga masasi, Imana iramubwira ngo uriyici, bunduki kari ikakatala tosha masasi. Mungu akamwambia sababu gani unatafuta kujiua? Au kubwiriza ukuri, ubiri kweli. Abahanuzi b'ukuri bose barabarwanije, manabii wa kweli wote waliwa, na Yesu Kristo ubwe bamwise mkubwa wa daimoni. Kristo alimuita mkubwa wa mapepo. Yohana Mbatiza bamuciye igihanga, Yohana Mbatizaji walimkata kichwa. Abahanuzi bose babanje barabarwanije, manabii wote waliokutangulia, kandi mu gihe cyabo ntabwo bemerwaga, na kwa wakati yao hawakubaliwa, usibye njewe Uwiteka wabemeye, kuwa mimi Bwana Mungu niliyowakubali. Nuko Uwiteka
kisha Bwana aramuhumuriza akamfariji, aramubwira ati soma ibyakozwe n'intumwa soma Matendo ya Mitume ibice 16 urebe uko byagendekeye Paulo. uangalie namna gani Reka natwe aho twasome. Ndashaka kubwira yuko nataka nikwambie umuhanuzi w'ukuri ntabwo ari ngombwa ko abikimenywa bose. nabii wa kweli si lazima watu wote wamkubali, si lazima watu wote wamkubali, ariko abo Imana yateguriye ubutumwa bw'icyo gihe baramusobanukirwa. bali wote ambao Bwana Mungu aliwaandalia ili wapate kupokea ujumbe wake wanamkubali na ntabwo ari ngombwa ko kavuga kimwe n'ababwiriza b'igihe cye, na si lazima aseme sawa sawa na wahubiri wa ahubwo we avuga iby'Imana yamutumye gusa. Yeye anasema tu yale ambayo Mungu alimpatia, kandi bishingiye ku ijambo ry'Imana gusa, yenye kujengwa kwenye maneno ya Mungu. Niho tumenyera umuhanuzi w'ukuri. Hizo ndizo umuhanuzi w'ukuri agira amayerekwa menshi nayo yabwiye, kweli anapata maono mengi. Niho katubaye dusome mu byakozwe n'intumwa ibice 16 ndani ya Matendo ya Mitume sura 16. umuhanuzi w'ukuri ararwanywa, kweli wanamupiganisha, ntabwo yemerwa n'abantu bose, na watu ariko ijuru riramuhamiriza, hali mbingu zinamshuhudia. 17 ibyakozwe n'intumwa 16 ya Mitume sura 16 mstari wa 17. Reka duhere kuri 16. Acha tuanze ku mstari wa 17. Bukeye tujya aho basengera, baadaye wakaenda mahali duhura n'umuja uragura utewe na daimoni, wakakutana na mlaguzi ambaye alikuwa ameshikwa na yungukiraga abashebuja cyane n'ingemu, ambaye alipata faida sana kwa bwana zake. Alikuwa anatabiri uongo, yararaguraga, alikuwa anapiga yahanura mu binyoma bye, abantu bakamuzanira amafaranga, watu wanampa pesa nyingi, ariko adahanura ukuri, lakini hakutabiri kweli. uwo akurikira Paulo natwe akamfuata Paulo, asakuza ati, akileta fujo sana. aba bantu n'abagaragu b'Imana isumba byose, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, kandi barabwiriza inzira y'agakiza, na wanahubiri njia ya wokovu. Iminsi myinshi, siku nyingi, agumya bigenza atyo, alitenda hivyo. Ariko Paulo abonye ko amurembeje, Paulo alipoona arayikira, aramubwira ati, akageuka na kusema, abwira daimoni ati, akamwambia yule pepo aliyemshika, ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo, kuamuru mu jina la Yesu Kristo, muvemo. Toka ndani ya mtu, amuvamo muri ako kanya. Yule pepo mchafu akatoka ndani yake. Wa muntu yaraguraga, yule mtu ariko yareba Paulo nk'intumwa y'Imana, anapoona Paulo abona umuntu kumukoresha ari uwisumba byose, na kuona roho anatumikisha ni roho ya Bwana, akaanza kuleta fujo. Wa mwuka mubi wasobanukiwe umwuka w'Imana muri ba Paulo, ambayo ilitambua roho wa Mungu ndani ya Paulo, umwuka mubi wasobanukiwe umwuka w'Imana muri Yesu Kristo, kama vile pepo mchafu zilitambua Yesu, roho wa Mungu ndani ya Yesu Kristo. Sababu gani watafuta kutuangamiza mbele ya wakati? Akura umwuka mubi muri wa muntu, Yesu akatosha amushyira mu ngurube, ndani ya ule mtu, akaitupa ndani ya ngurube, zijya kugwa mu nyanja. Hizo nguruwe zikaenda ndani ya bahari. Imyuka mibi rero imenya umwuka w'Imana, pepo mchafu zinatambua roho, ari ikibabaje, lakini kiakuleta uzuri, uwo muntu amaze kugwa mu myuka mibi, sababu ule mtu kisha kutoka ndani pepo mchafu, abayobozi b'iyobokamana b'icyo gihe, wale viongozi wa madhehebu wakati avuyemo, walikasirika sababu yarabunguraga pepo mchafu yabazaniraga faida. Niyo mpamvu na wamemkosa, niyo mpamvu no sababu na mwa wakati iyo wirukanye imyuka mibi mu muntu, unapofuza pepo mchafu ndani, nta kiguzi ukwiriye, haupashi kupata malipo gusaba ngo bagushimire au kulomba sadaka, ntari wowe ubikoze, sababu si wewe ndio ubikora, bali ni Mungu ndani yako. Ubwo rero Eliya ariwe Branham, Eliya akiwa Branham, naye yaje kugira ngo afate abantu abagarure ku byanditswe byera, alikuja ili akamate watoto kwa katika maandiko matakatifu. Yereka ukuntu abahanuzi barwanijwe, alionyesha namna gani walipiganishwa, yereka ukuntu umwami Yesu yarwanijwe, namna gani Bwana Yesu Kristo pia yereka ukuntu abahanuzi bw'igihe cyabo batabaye ibirangirire, namna gani manabii wakati yao Imana imwereka ko atacyubahiro azabona muri iyi si, alimuonesha namna
namna gani hata ariko Imana iramubwira ngo wewe uzagume ku ijambo ry'Imana gusa, lakini akamwambia wewe shikilia naho tu neno la yose yakurwanya, hata dunia yote, ariko wewe uzakomere ku byanditswe byera. Simama imara kwenye maandiko matakatifu. Ati nkuko Mose yahawe ibimenyetso bibiri, kama vile Musa alipewa, niko nawe uzahabwa ibimenyetso bibiri. na wewe umepewa alama. Uwo ni malaika waje kumusura kare kare saa 11 za malaika aliyekuja kumtembelea saa 11 ariko ukomeza ko yatangiye kwishidikanyaho, akimuimarisha sababu alishakia. Ati nta burwayi na bumwe buzahagarara imbere yawe, hakuna hata magonjwa moja uzasengera n'abakomeye, utaombea watu, kandi uzamenya n'ibihishwe mu mitima y'abantu, na utajua siri za mioyo ya watu. Imana iramukomeza, Imana iramukomeza, Mungu akamuimarisha. Imana imaze kumukomeza, Mungu alipomuimarisha, ubwoba wamushizemo, woga ikaondoka. bumushizemo aravuga ati noneho Biblia nabo mbonye ko ibaye nshyashya. Anasema eti Biblia ikakuwa mpya mbele yake. Igihe cyose yasomaga Biblia, wakati yote alisoma Biblia, Imana yamuhishuriraga ukuri kwa Biblia, alimfunulia kweli ya Biblia bitandukanye n'iyobokamana tofauti na zehebu za hiyo wakati, kandi ibyo Imana imuhishuriye yale ambayo Mungu akabigaragariza abigihe, alizihirisha kwa watu wasikia, akitegemea maandiko. Iyo mpamvu, hiyo sababu Imana yavuze ngo nzohereza Eliya umuhanuzi. Mungu alisema eti nitawapelekea Eliya nabii. Ntabwo Eliya umupasiteri, haiko Eliya pastori, ntabwo Eliya intumwa, haiko Eliya mtume, ntabwo ari Eliya umuvugabutumwa, pasha habari njema, ntabwo ari Eliya umwigisha ariwe docteur, si Eliya, ahubwo ni Eliya umuhanuzi mwenye kufundisha, bali Eliya nabii. Imana yamwohereje, Mungu alimtuma. tubonye kwigira ngo umuhanuzi, tumeona ya kwamba zihirisho ya nabii nuko ibyo abwiriza byose bigomba kuba bihuje n'ibyanditswe byera, kwamba mahubiri yake yote yemera no kubipfira, anakubali yemera no kubizira, anakubali akufe, kuko ntabwo yemera kugira ngo ajye inama zo kugambanira ijambo ry'Imana. Hawezi kufanya shauri ya kusaliti neno la Mungu bitewe n'igihe agezemo, kufatana na wakati anaoifikia. ababwiriza ijambo ry'Imana nkuko ryabwirijwe muri Biblia, bali anahubiri neno la Mungu, Umwuka w'Imana akamukomeza, Mungu anamuimarisha, yaba ngombwa akabizira, na hata anaweza kuuawa kwa ajili ya hiyo. Bose babaje ilikuwa kwenye manabii, ilitimilika kwenye manabii wote waliokuja. Ndio sababu nabii Branham, nubwo abo yakoranaga n'abamurwanije, hata kama wote waliotumika nao walipiganisha, ariko yakomeje kwikomeza kubyanditswe byera, alitegemea maandiko matakatifu. Amen. Kuko yari azi neza ko sababu alijua ya kwamba byahumetswe n'Imana, maandiko matakatifu kandi bigira umumaro wo kutwigisha, na muhimu wa kutufundisha, si ukutwigisha gusa, kutufundisha peke yake, bigira umumaro wo kutwigisha, bali inakuwa na maana ya kutufundisha, wo kwigisha umuntu, kufundisha mwanadamu, no kumukomeza, no kumwemeza ibyaha bye, na kumwaminisha zambi zake, no kumutunganya, na kumukamilisha, no kumuhanira gukiranuka, na kumuonya ili aweze kuwa umuntu w'Imana abe ashyitse, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu, afite byose ngo akore imirimo myiza na vinavyofaa vyote ili afanye kazi. Umuhanuzi rero azi ibyo, nabii, iyo umuhanuzi kuko aba azi ibyo, sababu nabii anayajua yale, yirinda gutandukira ibyanditswe byera, anajizuiza asipite kinyume ya maandiko. Mikaya hagati y'abahanuzi ba Baali ba Ahabu, sababu Mikaya akiwa katikati ya wale wanabii wa Baali, yanze gutandukira ngo avuge nk'abo bahanuzi kuko bavuze ngo Ahabu azataha amahoro, alikatala kusema sawa sawa na wale manabii, kuko babivugaga ari umwuka mubi wabinjiyemo, babivugaga ari umwuka mubi yabinjiyemo, kandi uwo mwuka mubi yemerewe n'Imana, sababu walisema ile kupitia pepo mchafu aliyetumwa na Mungu. Mikaya niwe wenyine Imana yatoranije muri icyo gihe cye bavuga ukuri. Mungu alimchagua Mikaya peke yake ili aseme kweli, kuri guhwanye n'ibyanditswe byera, atabiri kweli yenye kulingana na maandiko matakatifu. Amen. Ikindi kiranga umuhanuzi, jambo lingine lenye kudhibitisha, tumaze kuona ibintu bitatu, tumeona mambo tatu. Icyambere, jambo la kwanza, twabonye ko umuhanuzi avuga ibyo Uwiteka avuze gusa. Tumeona ya kwamba nabii anasema hivi, asema Bwana peke yake. Twabonye icya kabiri ko umuhanuzi agira amayerekwa y'ukuri gusa. Tumeona ya kwamba nabii anapata maono ya kweli, kandi ibyo ahanuye aba ari ukuri,
na unabii yake inakuwa kweli, bijyanye n'ibyanditswe byera, inayolingana na maandiko matakatifu. Icya gatatu, jambo la tatu, twabonye ko umuhanuzi ahamirizwa n'ijuru ubwaryo. Tuliona ya kwamba iyo Uwiteka yohereje umuhanuzi aramuhamiriza ari mu ijuru na mbingu, na Mungu anapotuma nabii anamshuhudia akiwa mbinguni. Niyo mpamvu mweta Branham, ndio sababu nabii Imana yamuhamije iri mu ijuru, Mungu alimshuhudia akiwa mbinguni. Ijwi rivugira mu ijuru libonwa n'abamwemera n'abatamwemera. Sauti kasemeka mbinguni, abanyamakuru barabifata, nuru ikaonekana kwa sio kubali na wale wanaokubali. Abanyamakuru barabifata na wale wapasha habari wakapiga picha ya jambo hilo. Ijwi riravuga riti, sauti ikasema eti, nkuko nohereje Yohana Mubatiza, kama vile nilimtuma Yohana Mbatizaji integuza yo kuza kwanjye kwa mbere, ili awe mtangulizi wa ujio wangu wa kwanza, niko nawe nguhaye ubutumwa, hivyo nawe umepewa ujumbe uzambere integuza ambayo itatangulia ujio wangu wa pili. Amen. Ikindi cya kane kiranga umuhanuzi, jambo la ine ambalo linathibitisha nabii, kwageza kuri 7 ariko ndavuga mvuge 5 hari sifikia hata 7, lakini acha niseme 5 pekee, mvuge ibyo 4. Ikindi cya kane kiranga umuhanuzi, jambo la ine pia, kuko nkuko inkingi y'umuriro yajyanaga na Mose, kama vile nguzo la moto lilitembea na Musa ikayobora Abisirayeli na kuongoza Waisraeli, niko inkingi y'umuriro yajyanye na Yohana na Paulo, vile nguzo ya moto ilitembea na Paulo. Paulo ubwo yahuraga n'Uwiteka, Paulo alipokutana na Bwana, kuko atabanye na Yesu mu buryo bw'umubiri, sababu akutembea na Yesu, ariko Yesu yamubonekeye ari mu nkingi, lakini Yesu alizirika kwake kwa nguzo ya moto, ari umucyo, akiwa nuru. Amaze kumubonekera, alipozirika kwake, ayobora Abisirayeli, ayobora abanyamahanga, watu wa mataifa bizeye Yesu Kristo, waliamini Yesu Kristo, kukiranuka, akawaongoza katika ukamilifu. Iyo nkingi y'umuriro yayoboraga Abisirayeli, yule nguzo ya moto iliongoza Israeli, nta wundi ni Yesu Kristo, si mtu mwingine bali ni Yesu Kristo. Reka tubisome. Acha ibice 9 ni sura ya 9 byakozwe n'umwa Matendo ya Mitume, umurongo wa mbere aravuga ati, ariko Sauli akomeza kukangisha abigisha b'umwami. Sauli akaendelea kuwaogopesha wanafunzi wa Yesu Kristo, ajya ku mutambyi mukuru ili wapate kuwa wakaenda kwa yeye, amusaba inzandiko zo guha vikaratasi zo guha abamasinagogi n'ibiyamaso, kupatia watu wa masinagogi kugira ngo abone, ili apate kugira ngo nabona abantu b'inzira ya Yesu, wakiwaona watu ambao wanaheshimu Yesu, n'abagore, wanaume kama vile wanawake, ababohe abajyani Yerusalemu, aweze kuwafunga na kuwarudisha Yerusalemu. Akigenda yenda gusohora i Damasco, alipokuwa njiani kabla hajafika Damasco, umucyo uramutungura, nuru ikamtokea ghafla, uramugota na ikamzunguka, agwa hasi, akaanguka kifudifudi. Yombi mwaza riti, na sauti kamwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Arambaza ati, urinde mwami. Swali ati, wewe nani Bwana? Ati, ni Yesu. Eti, ni mimi Yesu unamtesa. Amen. Sauli agaruka muri ayo magambo akomeye umwami Yesu yamubwiye. Sauli anarudilia ile maneno yenye nguvu ambayo Bwana Mungu alimwambia. Mu byakozwe mu bice 26. Ndani ya Matendo ya Mitume sura 26. Umurongo wa 15. Mstari wa 15. Asobanura ahereye kwa 12 uko yagiye Damasco. Anaeleza toka mstari wa 12 kizi aliye umwami yabonekeye mu muco uvuye mu gani, Mungu alimtokea katika nuru kubwa. Kuko nawe yari umuhanuzi w'Imana. Babu naye alikuwa nabii. Nabii ko umuhanuzi w'Imana ahamirizwa n'ijuru. Niliwaambia nabii wa Mungu anashuhudiwa na mbingu. Ntabwo byari bisaba ko Paulo yemerwa na bali bafite iyobokamana ry'icyo gihe. Haikuwa lazima watu wazehebu wa ile wakati bashaka kumwica ngo alikubwiriza Yesu Kristo wabanga fakazuka. Babu alikusudia hata kumuua sababu alihubiri Yesu Kristo aliyekufa kufa na gakiza kabonerwa usije mu izina rya Yesu Kristo. Sababu alisema ya kwamba hakuna mwingine ambaye ndani yake mnapatikana wokovu isipokuwa ndani ya jina la Yesu Kristo. Ali mu mazi menshi mu izina rya Yesu Kristo. Ya kwamba ubatizo wa kweli ni maji mengi katika jina la Yesu Kristo. Kwa kwa babatirijwe muri Kristo Yesu baba banambaye Kristo. Na kuambia ya kwamba anayeamini Yesu Kristo amevaa Kristo. Ababatijwe muri Yesu Kristo baba mwambaye. Waliobatizwa ndani ya jina la Yesu Kristo wamevaa Kristo. Ibyo birabacanga b'icyo gihe. Na ile ikaacha watu. Amasinagogi icyo gihe birabacanga. Watu wa masinagogi. Ariko Imana iramuhamiriza inyuze mu mucyo. Mungu akamshuhudia kupitia nuru. Sauli urandenganyiriza iki? Sauli Sauli yarimo yigisha ile mafundisho ambayo Sauli alikuwa akifundisha itajyanye n'igihe, ambao halingani na wakati. Imana iramuhindurira imubutumwa bwiza, Mungu akambadilishia akampatia habari njema.
bwa Yesu Kristo. ya Yesu Kristo. Ku murongo wa 15 ati, mstari wa 15 anasema, nanjye ndabaza nti urinde mwami, nami nikamswali ati wewe nawarambira ati Yesu urenganya, mimi ni Yesu unayemtesa, ariko haguruka uhagarare, bali simama, kuko igitumye nkubonekera sababu jambo ari ukugira ngo umutoranye kugire umukozi wanjye n'umugabo wo guhamya ibyo ubonye n'ibyo nzakubonekera, ngukize ab'ubwoko, nikuokoe toka watu bwayo hii wakati wa kabila yenu, n'abanyamahanga aribo ngutumyeho, na kukuelekeza kwenye watu wa mataifa, kugira ngo uhumure amaso, ili uweze kuwafungua macho. Misiyo y'umuhanuzi no guhumura amaso y'abantu, kazi ya nabii ni kufungua none bagasobanukirwa ibyanditswe byera, ili upate kuelewa mahali, kugira ngo uhumure amaso, kugira ngo ubahumure amaso, ili uwafungue macho, nabo bahindukire bave mu mwijima, nao wageuke watoke katika giza, baje mu mucyo, waingie katika nuru, bave mu butware bwa Satani, watoke katika ufalme wa Shetani, wageukie Mungu, bahereko abarirwe ibyaha byabo, wasamehewe dhambi zao, baraganwe n'abejejwe, wawe wariti pamoja na watakatifu no kunyizera, waliotakaswa na kuniamini. Paulo yagendeye munsi y'umucyo, Paulo alitembea chini ya nuru ambayo ni nguzo ya yayoboraga Abisirayeli, ambayo iliongoza Waisraeli, kuko tulisanga muri Nehemia, kama vile tunaipata ndani ya Nehemia, kuko tulisanga muri Nehemia, kama vile tunaipata ndani ya Nehemia, ibice 9, sura ya 9, umurongo wa 12, mstari ya 12, umurongo wa 12, mstari ya 12, haravuga hati, inasema, kandi kumanywa na mchana wabayoboraga mu nkingi y'umuriro, uongoza ukiwa ndani ya nguzo ya moto, ubamurikira inzira, ukiwaangazia bakwiriye kunyuramo, ambayo iliwabidi wapitie, ubamurikira inzira bakwiriye kunyuramo, ukiwaangazia ndani ya njia ambayo iliwabidi wapitie. Amen. Imana yayoboraga Abisirayeli kumanywa, aliongoza Waisraeli mchana mu nkingi y'igicu, akiwa ndani ya yagira nijoro ikaba inkingi y'umuriro, na usiku ilikuwa nguzo ya moto, ili awaangazie. Ayo magambo niyo dusanga Mose ahamiriza mu Kuva. Musa anashuhudia yale maneno katika Kutoka. Ndashaka kubereka yuko umuhanuzi iyaje, umuhanuzi w'igihe, kuonesha ya kwamba nabii Imana imushyiraho ikimenyetso kigaragaza yuko ari gukorana n'ijuru. Mungu anamtia alama inayoshuhudia kwamba anatokea mbele. Ndashaka kubereka yuko mwene Abrahamu nawe, nataka nionyeshe ibi byabaye ku bahanuzi bakomeye tubona muri Bibiliya twemera, ibi byenye bilipitikaka ku manabii wakubwa, ibyo Imana yamukoreye, hapo tunakubali ndio byenye Mungu alifanya, kugira ngo Imana yereka biki gihe yuko yohereje umuhanuzi w'ukuri, ili ashuhudie ku taifa ya leo ya kwamba Mungu kutuma nabii. Kuva 13 Kutoka sura 21 haravuga hati, mstari wa 21 anasema eti, Uwiteka kumanywa yabagendaga imbere, na mchana Mungu alikuwa mbele zao, ari mu nkingi y'igicu, akiwa ndani ya nguzo abayobore nijoro, abayobore nijoro, awaongoze usiku, yabagendaga imbere no mu nkingi y'umuriro ngo abamurikire, katika nguzo ya moto ili awafate, babone uko bagenda kumanywa nijoro, wapate kutembea usiku na mchana. Ya nkingi y'igicu, ile nguzo ya wingu yajyaga imbere, ilikuwa ambayo ilikuwa ntiyavaga imbere y'ubwo, haikutoka mbele ya taifa kumanywa mchana, kandi iyo nkingi y'umuriro ile nguzo ya ntiyavaga imbere nijoro, haikutoka mbele zao usiku. Amen. Ibyo ni bihamya bihagije, ile ni ushuhuda. Mwasoma no muri no mu bara 14 ndani ya Hesabu 14:14. Reka turebe rero ubuhamya bwa mwene Abrahamu. Acha tuone ushuhuda. Ese we iyo nkingi y'umuriro, je, ile nguzo ya moto nawe yamugaragayeho ngo duhamye yuko ijuru ariyo ryamutumye, je naye ilitembea naye ili tushuhudie ya kwamba mbingu ndio ilimtuma? Ndagira ngo turebe ubuhamya butari ubwa Abrahamu giti cye, nataka tuone ushuhuda bitari umuhanuzi Abrahamu, isikuwe ushuhuda abo ndagira ngo tuone ubuhamya butangwa n'abandi, bali tuone ushuhuda inayotolewa na wengine watumishi. Amina. Turareba umugaragu w'Imana witwa Ewald Frank wo mu Budage, taona mtumishi wa Mungu ahamya ukuntu yamenye yuko Uwiteka ari gukora mu gihe cyacu,
ahamya ukuntu yamenye ko Uwiteka ariko mu gihe cyacu, akishuhudia namna gani Mungu anatumika wakati yetu, ahamya ukuntu yahuye n'Uwiteka, akishuhudia namna gani ahamya ukuntu Mweta Branham ari Eliya, na akishuhudia namna gani ndugu buhamya aduha. Ubwo buhamya turabusoma, ushuhuda tutaisoma turabanza tubusome mu gitabo yanditse cyitwa, soma kwanza ndani ya kitabu ambacho alikiandika, shatse nawe wagisoma, na wewe ukitaka unaweza kusoma. Le mariage problème ancien, inasema eti ndoa ni shida ya zamani. Le mariage problème ancien, ishakana ni kibazo cya kera. Abivuga ku rupapuro rwaho rwa 44, anaisema ku kurasa 14. Ubutumwa bwose tuvuga aho ubwo tuvuga bwose mwabusanga no kuri internet. Hii vitabu yenye tu tunasema mnaweza kuipata kwenye internet. Mweta Branham yabwirije ibibwirizo birenga 1,100. Niliwaambia Branham alihubiri mahubiri zaidi ya 1200. Birenga 1,130. 1113. Burarenga zaidi ya 1000. Ibyo byose mwabisanga ku byuma nkoranyambaga. Vile yote mnaweza kuipata kwenye mtandao ya internet kugira ngo namwe mubyisomere, ili mpate kujisomea. Mweta arahamya ati, ndugu anashuhudia eti Frank wa Budagi, hapana Branham wa Amerika, mtumishi wa Mungu Frank wenye wa Ujerumani, pendant tout son ministère, igihe cyose cy'ubukozi bwe, il n'est arrivé que 3 fois que la nuée surnaturelle soit visible dans le ciel. Byagaragaye inshuro 3 yuko inkingi y'umuriro yagaragaye mu kirere, et apparaissent aux hommes, kandi bikagaragarira abantu bose. La première fois, igihe cya mbere, c'était en juillet 1933. hari mu mwaka w'1933. Lorsqu'il a été envoyé, igihe cyo yoherejwe, igihe cyo yoherejwe, Mweta Branham yatumwaga. La seconde fois, Mweta Branham yatumwe ubwa kabiri, c'était en février, byari mu kwezi kwa kabiri 1963, mwaka w'1933, avant l'ouverture des sceaux, mbere yo guhishura ibimenyetso biri mu byahishuwe ibice bitandatu. Et la troisième fois, kandi ubwa gatatu, la colonne de feu, inkingi y'umuriro, la colonne et la nuée surnaturelle, igicu kidasanzwe lui est apparu lors de la prédication sur le mariage et le divorce. igihe cyo yabwirizaga gushaka no gutanduka. nawe aravuga ati, ni ushuhuda ya alama ambazo hari malaika uruhande rwanjye, eti kuna malaika ambaye alikuwa pembeni ugendana nanjye, ambaye anatembea na mimi, utuma menya amabanga y'imitima y'abantu, ananifunulia siri za mioyo ya watu. ntabwo ari nje, sio mimi, ahubwo ni malaika turi kumwe, bali ni malaika ambaye tunakuwa naye. Dans les Saintes Écritures, aho tugeze ku byanditswe byera, umugaragu w'Imana Frank yandika mu butumwa mu nyigisho yise il est écrit, kibwiriza kivuga ngo haranditswe ngo ku rupapuro rwaho rwa 24 ukurasa wa 24. Frère Frank aravuga ati, ndugu Frank nawe arabihamya, naye akishuhudia hiyo, aravuga ati, anashuhudia na kusema eti ce simple homme envoyé de Dieu, uwo muntu uciye bugufi w'Imana, watumwe n'Imana, William Branham, c'est censé se référer au passage de l'écriture yabashije kugaruka ku byanditswe ubudasiba que nous venons de mentionner. nk'uko tumaze kubivuga. Après la prédication et l'appel à la conversion, il priait pour les malades. Il attendait jusqu'à ce qu'il lui soit montré dans une vision ce que Dieu voulait faire. Après cela, il parlait et agissait. Des centaines de ces prédications, amagana y'ibibwiriza bye de ces prédications furent enregistrées yafashwe kuri record, et elles sont un témoignage puissant kandi ibyo ngibyo ni ubuhamya bukomeye pour tous ceux qui désirent se laisser convaincre par l'exactitude de ce qu'il relate ici. Kuri babandi bashaka guhamirizwa cyangwa se kwemezwa n'ibivugwa, comme il l'a relevé maintes fois,
nkuko yabivuze kenshi. Il voyait très souvent pendant la prière iyo yasengaga une lumière surnaturelle nkuko wagaragaye kuri Paulo descendre sur certaines personnes en faveur desquelles il priait. Le 24 janvier 1950 lors d'une série de grandes réunions dans le Houston, un photographe de presse incroyant se tenait à côté des critiques. Il a pris plusieurs fois en photo. Et l'homme a pris plusieurs fois en photo. Les images devaient être publiées dans un article. Dans le but de diffamer cet homme de Dieu. Qui peut s'imaginer l'étonnement de ce photographe? Très bien. Lorsqu'il découvrit sur la seule photo qui avait réussi, la colonne de feu sur la tête de Frère Branham. Miongoni mwa zile picha zote ambazo ule mpiga picha alipicha, moja pekee yake ndio ilikuwa ya kweli, kutoka mzuri, na ile ilizihirisha moto, nguzo ya moto kwenye kichwa ya ndugu Branham. Na ijapokuwa shabaha yao ilikuwa kupatisha haya mtumishi wa Branham hawakumwamini, lakini ilibidi Mungu amshuhudie. Dans les saintes écritures ya Mwanzo 5 nafikiria kuna baki dakika 5. Ni kweli. Zigana minota 5. Na baki na dakika 5. Reka turebe ko tuyikoresha neza. Dans les saintes écritures, maandiko matakatifu, il est souvent question de l'apparition de la lumière surnaturelle. Mara inasemeka l'apparition des lumières surnaturelles. Akenshi mu byanditswe byera havugwa kugaragara kw'inkingi y'umuriro ku muhanuzi. Ku bahanuzi cyo wa kimana wakondaga kubagaragaraho. Nuru ya kiungu lizirika kwenye manabii. Twabibonye kuri Mose. Yona kwa Musa, kupitia Musa. Yemwe twabibonye no kuri Yohana, twabibonye no kuri Paulo. Kupitia Paulo. Ariko no kuri Ezekieli uwo mucyo wamugaragaragaho. Ezekieli ile nuru ilionekana kwake. Mwabisoma muri Ezekieli gice cya 28. Kusoma Ezekieli sura ya kwanza mstari wa 12. Ibice 3 murongo wa 12. Sura ya 3 mstari wa 12. Ibice 10 murongo wa 4. Sura ya 10 mstari ya 4. Ibice 10 murongo wa 18. Sura ya 10 mstari wa 18. Murasanga ko abahanuzi bagaragarwagaho n'uwo mucyo manabii bigaragaza ko batumwe n'Imana. Ilizirika kwao ikizihirisha kwamba wametumwa na Mungu. Amen. Agace kabanziriza kanyuma, sehemu ambayo inatangulia ya mwisho, Frère Frank akatubwira ati le 28 février 1963 tariki 28 ukwezi kwa kabiri muri 1963, cette nuée surnaturelle descendit dans les montagnes du nord de Tucson en Arizona. Umucyo utangaje ugaragaye ku musozi wa Arizona, exactement à l'endroit où se trouvait cet homme de Dieu. Aho uwo mugaragu w'Imana yarari. Le 11 juin tariki 11 z'uko gatandatu 1933, alors que William Branham était un jeune prédicateur baptiste à Jeffersonville, en Indiana, il précéda une cérémonie de baptême biblique. Twabibonye hariya muri Ohio, à laquelle 4000 personnes ou plusieurs certaines des croyants furent baptisés. Lorsqu'il était sur le point de baptiser la 17e personne, cette lumière surnaturelle lui apparut subitement au-dessus de lui, avec une puissance et dit:
De même que Jean-Baptiste a été envoyé pour préparer la première venue de Christ, ainsi tu es envoyé avec un message qui préparera la seconde venue de Christ. Amen. Lorsque nous sommes confrontés à des choses qui n'ont pas été influencées par l'homme, mais qui proviennent de Dieu dans sa souveraineté, alors nous ne pouvons plus demander plus longtemps, nous ne pouvons plus demeurer plus longtemps indifférents. Mais nous devons au contraire prendre une décision à ce sujet. L'indifférence ne profite à personne. Car tout ce que Dieu fait arrive dans le but précis. C'est pourrait-il que l'église du Seigneur se trouve aujourd'hui dans la même position que l'église du Seigneur? C'est pourrait-il que l'église du Seigneur se trouve aujourd'hui dans la même condition que le peuple d'Israël? Au temps où le Seigneur cheminait sur la terre, tous continuent à célébrer leur culte. Comme si le Seigneur n'aurait absolument rien à faire de spécial. Et certains même ne s'y connaissent dans la Bible. C'est pourquoi il demandait si Élie était venu. Mais Jésus leur dit qu'il devait encore venir. Alors, parce que William Branham n'appartient à aucune organisation, il fut rejeté. Il fut généralement rejeté, comme ce fut le cas des prophètes d'autrefois. Woni Ewald Frank urimo utubwira ibyo ko yabashije kubana na Mwene Branham imyaka 10 aliishi akurikirana umukozi akifuatilia huduma yake, Imana yabimuhishurira na Mungu akamfunulia yani. Ari nayo mpamvu nyuma yo gutaha kwa Branham mu rugo, ndio sababu kisha ndugu Branham kurudia nyumbani muri 65 mu kwezi kwa 12 tariki 24 tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka wa 65 muri hiyo joro 24 mwa ile usiku ya nipo yatashye mu rugo Mwene Data Frank Ewald Frank yakomeje umurimo wo kubwiza bwa butumwa bubanziriza kwa Yesu wa Mungu. Ewald Frank aliyebutumwa nongere bigarukeho n'ubutumwa bujyanye n'ibyanditswe bya Bibiliya gusa, na nirudilie tena ni ujumbe ambao unalingana na maandiko matakatifu peke yake. Parce que William Branham n'appartient à aucune organisation. Sababu William Branham il fut généralement rejeté. Comme ce fut le cas des prophètes d'autrefois. Dans tous les cas, ceux qui le reconnurent comme véritable homme de Dieu, véritable homme de Dieu, furent peu nombreux. En tant que prophète de la parole, il ne pouvait prendre parti à aucun dogme, mais il devait rester dans les limites des Écritures, dans les limites de la parole de Dieu. Amen.
nivuga ngo we ntiyagombaga kujya mu mahame y'iyobokamana, yeye hangepashwa kwenda kwenye kanuni za madhehebu, mahame y'ijambo ry'Imana gusa. Ilibidi abaki kwenye mipaka ya maandiko matakatifu. Ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Akantu kamwe basomera nanone gato, tawasomea jambo nkuko nababwiye ko Mweta Branham yanditse ibitabo byinshi, yabwirije ubutumwa bwinshi, ndugu Branham alihubiri mahubiri bwandikwa n'abandi, ikaandikwa na wengine, kuko bari bwafashe ku mabande cassette, waliweka kwenye rekodi, babwandika ku mabande cassette, waliandika kwenye rekodi, kuko umuhanuzi w'ukuri adatandukira Bibiliya, sababu nabii wa kweli abwirize ibitari muri Bibiliya au kuhubiri yasiyokuwa ndani ya Biblia. Dusoza Mweta Branham arahamya ati, ndio sababu kwa mwisho ndugu Branham anasema byo nabwirije ntabyo nabwirije bitari muri Bibiliya. Anasema sikuhubiri kenye hakiko kwa mu butumwa buvuga ngo pourquoi je suis contre les religions organisées, katika mahubiri yenye kusema eti kuki ngwanya amadini, ukintemeranya n'ubwiyunge bw'amadini, sababu kandi sishiriki umoja wa madini. Kuri paragrafu 269 kwenye mstari makumi 269 aravuga ati, nous n'avons pas d'autre loi que l'amour. Ntabwo dufite irindi tegeko uretse urukundo. Nous n'avons pas d'autre credo que Christ. Nta yindi credo dufite uretse Kristo. Nous n'avons pas d'autre livre que la Bible. Nta kindi gitabo dufite uretse Bibiliya. Mu butumwa bwa Debout dans la brèche, guhagarara mu kanzo, aravuga ati, anasema kuri paragrafu ya 19 aravuga ati, karatasi mstari wa 19 anasema, aravuga ati, ici c'est un tabernacle pour tous. Hano ni urusengero rw'abantu bose. Ça n'a jamais été une dénomination. Hano ntihigeze haba idini. Il n'y a d'autre loi que l'amour. Aha hari itegeko rimwe gusa n'urukundo. Il n'y a d'autre credo que Christ. Dufite credo imwe gusa ni Kristo. Il n'y a d'autre manuel que la Bible. Nta kindi gikoresho dufite uretse Bibiliya. Et mu butumwa buvuga ngo Monsieur quelle est-il, katika ubwo n'ubutumwa yagiye abwiriza ndimo mvuga, jema Bwana ni kugira ngo mbereke ko kuri we igitabo gikomeye kurusha ibindi byose ni Bibiliya. Alionyesha, alithibitisha ya kwamba kitabu kilicho juu ya vitabu vingine ni Biblia. Abantu tugomba kurukira kuri Bibiliya, inatubidi tubakilie Biblia na tutoke kwenye mawazo ya watu. Monsieur quelle est-il, jema Bwana ni sawa. Paragrafu 35 mstari wa 35, toute révélation doit être scripturelle, sinon c'est une fausseté. buri guhishurirwa kose kugomba guhuza n'ibyanditswe byera, bitaba gutyo bikaba ari iby'ibinyoma. Moi je crois que c'est l'écriture seule qui compte. Yewe nizera yuko ibyanditswe gusa ari byo bifite agaciro. Iyo tuvuze ibyanditswe tuvuze ibyanditswe muri Bibiliya. Un vrai prophète de Dieu ira toujours en écriture. Umuhanuzi nyakuri wese w'Imana aba afite ibyanditswe byera. Tujya gusoza mu kibwirizo yavuye avuga ngo troisième saut, mabiri na usema ngo ikimenyetso cya gatatu, paragraphe 225, murongo 225, aravuga ati, si ce qui me vient n'est pas concorde aux saintes écritures de la Bible, ibyo nerekwa iyo bidahuje n'ibyanditswe byera, alors ce n'est pas Dieu qui me l'a donné. Que ce soit les exemples, les illustrations, que ce soit une révélation, si elle n'est pas encore en accord avec les Écritures, elle ne vient pas de Dieu, ne le retenez pas. Si cet ange qui se tue du Seigneur qui est à côté de moi, qui est avec moi ici, niba marayika uri ruhande rwanjye yabaga ari hejuru ye, duhagararanye nawe aha, ari mu nkingi y'igicu, me disait quelque chose abashije kumbwira qui ne soit pas dans les Écritures, je ne le croirais pas. Ntabwo nabasha kukiza. Nubwo marayika ugenda nanjye uvuye mu ijuru yambwira ibitari muri Bibiliya, nawe ntabwo ndamwemera. Hata kama ni malaika ambaye anatembea na mimi akinishuhudia akinikana maandiko matakatifu, siwezi kukubali. Igice cya mbere murongo wa 5-11. Hayo unaweza kuyasoma ndani ya Galatia sura ya 1 mstari ya 6 kuendelea. C'est un grand tout glorieux.
Maandiko matakatifu ibyanditswe byera ni byo kintu gishitse. L'écriture doit s'emboîter dans l'écriture. Ibyanditswe bigomba guhuza n'ibindi byanditswe. Soreza mu butumwa muri la communion anaishia mu ujumbe na usema yabwije muri 32 tout le monde devrait admettre que abantu bose bagomba kwemeranya yuko paragraphe ya 9 la parole de Dieu est vraie. Ibyanditswe byera ari ukuri. Nous devons nous tous nous tailler pour convenir à la parole de Dieu. Kwese tugomba gucongo kugira ngo turinganire neza neza n'ijambo ry'Imana. Nous ne pouvons pas tailler la parole de Dieu pour s'adapter à nos pensées. Ntabwo tugomba guconga ijambo ry'Imana kugira ngo abari ryo rigendera ku bitekerezo byacu. Je vous ai dit, ko nababwiye yuko si l'ange du Seigneur qui est à côté de moi, niba marayika uhagaze iruhande rwanjye, marayika w'Uwiteka iruhande rwanjye, dit autre chose que la Bible, anyeretse ikindi kintu kitahuje na Bibiliya, je ne le croirai pas. Ntabwo nabasha kubyizera. Arongera arisubiramo muri le fidèle Abraham. Muri paragraphe ya 56, si un ange vient auprès de quelqu'un et dit quelque chose qui n'est pas dans les Écritures, qui n'est pas dans la Bible, ne le croyez pas. Tout doit venir directement dans la Bible. Imana ibahe imigisha. Mungu awabariki mu izina rya Yesu Kristo. Dusenge. Tutaomba tugusaba ngo nawe ubwiriza, tukigomba nawe wigisha iby'Imana. Ibyo wigisha byose ugomba kuba bifite urushingiro ryabyo muri Bibiliya. Igihe bidafite ishingiro muri Bibiliya ntabwo byitwa ijambo ry'Imana, ahubwo ni ibihimbano by'abantu, ahubwo ni imigani y'abasogokuruza, ahubwo ibyo uvuga ni ibitekerezo byawe. Ntubyitirire Imana, kuko Imana icyo yemera ni ibyo yandikishije muri Bibiliya. Iyo niyo mpamvu yatumye Uwiteka avuga ati nzamuhereza umuhanuzi Eliya, kugira ngo atugarure ku ijambo ry'Imana. Dusenga Imana. Turagushimiye Data twese uri mu ijuru, ijambo ryawe uduhaye wo kuduhishurira yuko uzohereza Eliya umuhanuzi muri iki gihe cy'ihuriro ry'ibihe. Wohereje umuhanuzi wa Eliya kugira ngo ategure ubwoko bwawe uzagusanganira mu bicu. Eliya wa munsi ukomeye kandi uteye ubwoba, wishurira abawe rero, kingura amatwi yabo, kingura imitima yabo, kugira ngo basobanukirwe ijambo ryawe, ntihaboneke n'umwe utabiha agaciro, nk'uko byagenze ku bahanuzi ba mbere, nk'uko byagenze ku bahanuzi ba mbere, nk'uko byagenze kuri Mose, nk'uko byabaye kuri Eliya, nk'uko byabaye kuri Ezekiyeli, Yeremiya n'abandi, nk'uko byagenze mu gihe cya Yohana Umubatiza, nk'uko byagenze kuri Pawulo. Ntabwo bamenyekanye mu gihe cyabo, ariko abo wishimiye warabahishuriye ko ari intumwa wari watumye. Izo ntumwa zose zavuze ijambo ryawe ryo mu gihe cyazo, bamwe barabizize, ariko ntibyatumye batavuga ukuri. Ndakwigize ngo n'ab'iki gihe abawe wishimira ubahishurire yuko wohereje y'umuhanuzi kugira ngo agarure ab'iki gihe, n'ababwiriza b'iki gihe, n'abizera b'iki gihe, n'abasenga b'iki gihe, kugira ngo abagarure ku byanditswe byera. Ibyo bakora byose bibe bisa n'ijambo ryawe ari ryo Bibiliya. Dufashe rero kugira ngo imitima yacu igarure kwizera kw'intumwa n'abahanuzi. Umugisha itorero ryawe, umugisha Isirayeli yawe, umugisha bene data na bashiki bacu, umugisha abayobozi b'igihugu cyacu, umugisha perezida wa repubulika n'abamufasha, umugisha abayobozi b'igihugu cyacu kugeza ku muyobozi wo mu mudugudu bose. Imigisha yawe ibagereho, twatubwiye yuko ari wowe ushyiraho ubutegetsi. Ubaho umugisha rero
Kaisari, ubahe imigisha wabariki basi, kandi ukomeze kubongera ubwenge na waongezee akili kugira ngo babashe kutuyobora neza, ili waendelee kutongoza mzuri, kandi bitume ijambo ryawe ribwirizwa, na iache neno lako linahubiriwa. Wirwane natwe, ushinde pamoja mu gihe gisigaye, uendelee kutuongoza, kuturindira mu buntu bwawe, ili tubakie ndani ya neema yako. Byambaje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Na Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Imani ibahe umugisha. Mungu awabariki. Mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane namwe. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Amen. Amen. Amen.